Nkuko mubizi akarere nkomokamo ni Musanze, ariko imibereho yanjye ikomeje kumbera inshoberamahanga. Si ikibazo n'umuryango wanjye cyangwa ikibazo ni njyewe, ariko nanjye nitekerejeho mbona ndi mu mafuti. Mukurikire iki gice. Wewe ndio unalia hapo. Unalia na nini sasa? Wewe njoo ulala na ule bwana wa Hajati. Dagani wote amanyi n'umugabo wa Hajati. Halafu kuna lialia hapa tu mbana bana. Sikia nikwambie. Ule mama Hajati angekupasua kichwa. Buda nagwa kukubisa kia Mungu. Huko unalialia hivyo tu. Haujui utamu ya mume wa mtu. Unalia nini sasa? Abakoga iki mwaba imite kweli. Wewe umekosa tamu mwanaume hapa mwingine kartia kula naye. Kandi uramungiriye neza ni mama yema. Aha. Nina kukamata sasa. Wewe siki hapa. Mimi nataka patalo yangu. Nganyumvira. Nikumvie nini? Leta patalo yangu. None se ipantaro watinze kuza kuyifata. Utinze kuza kuyifata abajura barayita. Iyo mimi haniangali. Nakujeli ndevu. Meri ipantaro yangu. Ariko suko ngubwo nabikoroye. Kama huna patalo yangu rudisha pesa zangu. Pesa zangu mimi niuza. Nase ubwo abajura barayivye basigira ibipeso. Mimi haniangali. Byose barabijyana. Nje nago bindego meri ipantaro yangu. Ibintu byo kukwibutigeze ubimba. Wewe nyine yarayizanye pe. Ndayidoda arananyishura amafaranga make. Ndangije nyinshi zari y'abajura tena wewe yaniambia sasa wewe ni mrevi sana. Unaweza unaikunywa pombe. Unaweza kunywa pombe. Warayinywereye inzoga. Warayinywereye ipantaro. Yanyinywa inzoga. Warayinywereye. Ira ukobo yari shaje kura neza magwana. Batalangu mimi niruzaga 1500 zote. Weguze bitanu. Tena utanipatia. Oya kwamugire. Umvamugire. Unalokota majiwe. Unalokota majiwe. Asoni. Papa mwiorere vuga amafaranga ushaka ko. Mimi niruza 1500. Niliuzaga goma ile pataro. Ipantaro ya ni koboyi. Bitanu ni 1500 zote. Bitanu sahubwo yaragezemo. Yaragezemo. Kwa nini? Ku buryo wewe uri uzaka se. Wewe uri uzaka. Wewe uri uzaka pataro. Nabajura. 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 Kuna kibazo kitaka kunikuuliza. Asemwaje tukagenda bakayiguhereza. Sigara sasa. Sio natumikia hapa. Niko mukecuru. Ino mashini. Siyukoriyo. Niko mukecuru ndakubwe kunkurira imashini hano yarebetse. Witonde imashini nayiguranye ni seta. Wabuke? Nayiguranye ni seta. Uyigura nande nje nigeze nkungurisha imashini. Nayiguranye na mama Jacqueline. Mama Jacqueline asangurishiriza ibyanjye nkana. Ibyo sinziza inkorera ku mashini. Ukinire ku byanjye. Ariko ukinire ku mashini yanjye. Wewe dada sije kwambia? Zikwambia kama baba yako ni mwizi. Nawe ibintu byo kunukira papa ndakwiyana. Aragutuza umujura. Ngongo ki? Sikia sasa bwana. Mimi nataka pesa zangu nipate pataro yangu. Ariko se nakubwiye ko ibipeso babyibanye n'ipantaro. Ninde mujura waje kwibipantaro akasiga ibipeso. Mimi nataka pesa bwana. Usiniseme none se barabijyanye nyine. Pesa na mafaranga. Uraba amafaranga yanjye cyangwa umipantaro yanjye. Ariko se ndayakura kandi uko twatuza nitakuwa sasa usiniangalie nitakuwa. Yavuze ngo ki? Bora kwica. Haki ya Mungu. Nguranyica. Ndakuposoa kitu. Utanipatia faranga zangu. Ndakwicira hano jewe. Uranyica wowe. Ndakwica. Nose ariko kandi wa mugabo. Urabura n'amafaranga ubure byose. Nakubwiye. Uronje kunkora kuri papa urabura amafaranga. None ongera umukore we. Unaleta jiwe. Unaleta jiwe. Mureke. Naleta panga nikukate kichwa. Ibeshe. Warazaranga umupangara ariko nakira. Ukate kichwa nini? Kuba ora amafaranga yose. Wacha nete panga. Naenda uleta panga nikukate kichwa yako. Nikate kama mbuzi wallahi. Unasikia? Aravuze papa ngo umutwara ukata nk'uwihene. Mungu ndakukata mimi. Nukuvuze. Mureke arabura amafaranga. Marewa none reka nkwereka. Sibyo? Reka twumvikane bwanjye. Reka twumvikane. Ibyo ngibyo tubireka. Sibyo tubireka. Banze menye imashini yanjye uburyo yageze aha ngaha nibyo pano turamenya umujura wayibye. Sawa. Ako nongera kumukora nta n'igice. Sawa sasa mumaliza mambo yenu mlipangeni. Ntabwo wongera kurwana. Hakuna shida kabisa. Naga gukora mwore.
Marize bashaka mashini yanjye. winyita Urabona ukuntu barimo kumfata. winyita umujura winyita umujura njyana gusanga mama Jacqueline winyita umujura ndakwiyamye muhamagare none ahangaha 0 reka nze nguhereze zana nziyandikire oya muhamagare 0 akira muhamagare barimo kumfata mu mashati hejuru y'imashini yanjye warangiza ntabwo niyibye winyita umujura aro Kazu urumva njyewe gasinze kuyazana reka mba natinze ndi gukora ibyiza ubundi muri uyu mudugudu ninjye wa mbere gafotozi wa mbere iriko turabona ukuntu uri imbereye uraribona ndebe reba ukuntu isa neza reba nukuri reba oya se pasteur mwari mwicara neza muri no quartier ni mama pe so ariko terera mubereye yewe we sha umuntu uzakora ubukwe nk'ubwanya muri uyu mudugudu muri quartier waratwemeje ko ndabayoboye tuvugisha uko ko nagira ikigore cyiza we cyana kinzoye rwose urakibona ariko riko riko terifitinga riko turumva reba none Kazungu yo nk'ubu uri kureba iki ubu na ya mico yawe nturayicikaho koko nuba ufite umugore ndi gukoreka amafoto yawe ndebera ibyo uri kureba ubu nkura mukobwa uramureba mwiki urabona adasa n'abanyakigali Imana ikunda abagabo guhera uyu munsi urabizi matene guhera uno munsi uzongera kunyita Kazungu urutwe nzarumena ngiye kumwisilamu mbarongore mpereye uruhande rumwe nanjye ngira abagore benshi ubu guhera nonaha nitwa Buba jya umpamagara Buba ubu nitwa Buba ngaho bisobanura nagira ngo ukizima mama nagira ngo ukizima kaziri hano umva rero mbarewe uyu ndyama nzindutse utamuzara mubarirwa njyewe umugabo muhiseta ayimari hameze atanyishyuye antwarira amavide anywa inzoga ntiyishyure biba byikubise mu bihumbi 40 45 none uri kumva urubaraza rwanjye rutari kwinjiza amavide yanjye ntayabonye urumva nari kuzagutegereza kugeza ryari nguhamagara buri munsi imashini narayigurisha ayo mafaranga warayigurishije ayo mafaranga yose urambeshyira ntayo nkurimo murimo amafaranga 10,000 byonyine ni nabyo nari nkuzaniye umpe mashini yanjye sinikwambiaga baba yako ni mwizi huyu sikia sasa anaanza kuyo mavidaje ya huyu mama hakose papa wowe kunywa urwagwa 45 wabyujuje nyine nuko ushaka kunyunguka hapana mwizi tu huyu mama anakuzingizia huyu mama anakubeshera arambeshyira nyine sasa tusikizane utanipata pesa zangu uranipa pesa zangu au unipatie ko wasize nyoko afite imibiri yombi nta mugore w'inzobe y'igitukutuko yabura hasa yashyira he iwacu nawe nubisa nanga umva ni amashari umva muhereza ibyo 10,000 ahereza apate hapana murama yanjye kwanza 1500 zangu utanipata ariko ndashaka imashini yanjye uhaye iminsi ibiri utanzana ibyo 45 ntuzanagaruka nanjye wo kugira ngo nguhaye amafaranga y'agaherere shereka nzaguhera kuri polisi barebe niba utayambaye hiyo byango hiyo mambo yenu mimi haniruhusu hapa unaenda wapi bishwa nje kino gikombe bishwa senyine cyangwa reka baza no baterane wishe kugira ikintu hingutsa no munwa na gato reba munwa ndaruca ba mugabo ngiye nshaka mama ngo iki nshaka mama kandi nuko se ndamufite ubu ngo nshaka mama wanjye saze ngizi tuvugana ngiye nshaka mama wanjye ariko se reka nkubaza nyuko naramwohereje yaragarutse ni wewe wamujyanye nawe twigeze tubona naramujyanye namwohereje ariko yaragarutse mama yakoraga uko ashoboye tukabona ibyo kurya none yaramujyanye ngiye nshaka mama wanjye ubwo none kuvuga ngo waburaye uranabwirirwa none uje kushakira ibyo kurya si wowe wamujyanye se nase nyoko arakubya ngo nkurere ngiye nshaka mama
Ubu ni umunsi wa gatatu ngiye nshaka mama wanjye. Nimba ari umunsi wa gatatu. Nshaka mama wanjye. Ibyo nakazi kawe. Nshaka mama wanjye. Nshaka mama wanjye. Wenda kubwa ngo ntabwo uri buncika. Ntabwo ndi bugucika. Ntabwo uri buncika. Ndavuze ngo Ngiye ngarutse kureba mama. Ngarutse kureba mama. Ngarutse kureba mama. Nshaka mama wanjye. Umva. Ndavuze ngo ndeko. Sanja kurasha akukicanira. Mama wanjye. Okay, none reka tumaze kumvikana sibyo? Tumaze kumvikana. Ubundi nyoko. Sinilikwambiaka ule veni ku escoro. Uriya. Ule ni mwizi kabisa. No mweskora hano twese turabizi twaramumenyereye Njyama Nzindutse. Anataka kula pesa zangu na patalo yangu. Mi? Njyama Nzindutse ntabwo muzi wasanga nayambariyeho. Ule veni hanijuaki. Nane kinajakira. Lakini mimi niko daktari. Ufite farmasi se? Hapana mambo ya farmasi. Mimi niko no daktari wa zamani, niko natumika na wale wavie wakubwa wale wa zamani, wale wanaita bakura mbele. Bakura mbele? Mimi unaweza muroga paka na changanikiwa. Kwa pesa zangu. Njyama Nzindutse byayigize. Acha nikwambie, angalia mama. Kuna nataka kuwa tajiri. Sio ni duka lako. Hii duka mimi. Naweza upatia dawa. Wateja wote wakilia. Wanakuya bana mirongo. Wote wanapatia pesa kila siku naingiza pesa. Mafaranga unakuwa boss. Ku buryo nacuruza ibiduki bitano by'urwabo. Biduki tu. Botiki yote naishi. Bamara kuzura bakabyina. Hapo kabisa. Zika kwanza kwa mimi mfano. So una mimi. Bimbwire neza. Unaona ule vie wa ukiwa unaenda Kigali hivi ukiwa na kwa stage. Unashuka pale. Unashuka Buranga. Harani wamwe basi bahagarara banakunywa maziwa, machapati, mahindi, masambusa. Ule vie wa pale. Mimi njoo nipatia dawa. Ichi? Mimi njoo nipatia dawa ule vie. Hivi siko boss. Uliwahi kuona mtu anapitaka hapa? Hakuna mnamu mjuu hali ngari. Boss gari zote zinasimama. Mimi njoo daktari sasa. Niba ari byo. Wallahi. Niba ari byo. Umvura inshitange muri karitsiye. SP usijari. Abantu bose narabakuje. SP uko bibi wa mzuri. Nunde burya ngo nuko ndi muri iki cyaro. Ndakubita. Ndavuna. SP mimi nitakupatia dawa usijari. Wewe unaenda kuwa tajiri. Je kumukiri hapa watu wataona kwamba wanashiramo umuti. Wanashanga. Nono baje buzura. La. Hapa kabisa. Bwana. Mimi nitakuonesha usijari. Mimi wewe rero ubu ngubu baye umuntu wanje. Ba nibindi byose ushaka. Uriya njewe. Usijari wewe. Dore ko kamata hapa. Ni uko wapi? Unaona tauna unapendeza kweli wewe. Pipa mzuri. Ntabwo nzi. Hapa. Umbonye shaje wewe. Isuzu wallahi ala. SP wallahi. Unaenda nitoa roho yangu kutoka. Uzanira gacupa se. Leta hapa sasa moja hata nipige tu nisikie mtamu. Akose Kazu. Karama. Wamanitse amafoto make. Sana ndi turebe. Ndayafite se. Uramukubwa n'umurongo ni matene. Azahe nahenura narangiza afotora amafoto 5. Niyo yaranamanitse arasuri kuyabona. Undi se ko nta niyangirimo. Wagira ngo sindinye nawe umwana. Ese kutaruhari. Ariko rero kuvuga no gutaruka. Kazu. Reba iriya foto. Ya kabiri se. Iyo ngiyo byegeranye iyo ngiyo ya gatatu. Kuko ubu yaza hanga kareba agasanga ko ari ngewe ko akamenya ko ari ngewe. Urabona byishoboka ko. Nese ntabwo wiyize. Burasukunze ngo ntabwo wiyize. Nzi n'ikindi. Iriya foto muyimanure muyice cyangwa mubwire matene agende ampindura ukundi ko. Muyice. Nese ko muzi. None se ngesa kuri uje kuyobora urugo rwanjye wowe uje kuyobora mu rugo rwanjye hanga. Urugo ni urwanjye. Uje guteka mu rugo iwanjye. Iriya foto gene umugoranye turayikunda. Turira mu gitondo saa 6 nimugoroba. Kazoreka nkubaze. Ari nge nawe ninde mukuru w'umuryango ya. Winosha. Ari nge nawe ninde mukuru w'umuryango wanga. Uri umukuru w'umuryango iwawe. Ha mukuru w'umuryango iwanjye. Akuse mama. Murabona mu rugo atirimo ibibazo. Akako kaje gati. Uguraje ibibazo bibonye ute?
Nisi bigutumye ari bibazo banya. Biragaragara. Ese undi yagarutse mu rugo ate? Wese kugaruka ku mwana wanjye birakureba. Agakisha kazi. Birakurorara? Ushaka kuntiranya n'umwana wanjye? Sike. Umva mbabwire rero. Aha hantu byanga byakunda. Nta kuntu ibibazo byahabura. Kuko birimo no kunuka. Birimo no kunuka kuko byagenda kose birimo kunuka. Ariko sanze hari ikintu cyahindutse ku mwana wanjye. Kazudo. Ntore mama reka nkubwize ukuri. Siguye se? Do ntago wanyira. Iwanjye nta bibazo bihari. Murabizi ko butike yanjye ari icuruza kurusha izindi muri no quartier. None nateye n'imbere ntajye guteramo amakaro. Mu cyumba yararangiye buriye. Singana ndabona sinajye kuyaterana hano simu yabona mwese. Kiraje gushyira no hano hanze uzahita wuzura nkageza hanze. Ese nafite ibibazo nkasha kubakira mwese no nanga. Ntayo dufitemo Zane inkoro. Zitarimo. Nta cyazagira madamu wanjye wanshaje. Nta kibazo muri mo. Nta kibazo muri mo. Sigusa umugore wanjye arahari. Nabihamye. Ariko ndamutse sanze hari ikintu. Nta kimwe rwose. Batarivo hari ikibazo ufite? Ntacyo. Ko hegema. Oya, mva mwana tuvugana kwanza. Kajya ngo mubaze ikintu kandi usubize. Urumva? Hano hamaze igihe kingana iki? Si ibyumweru bitatu. Bitatu byo. Ese ngabo mbona nta kintu, ko mbona nta kintu kiri gukora. Wewe kwimyo zambwira ikibazo ufite kandi ukimbwiriza umubwiza ukuri. Niko nta kuntu ujya wumva wenda mu ndari ukuntu cyangwa se akantu gateragura kuntu. Sha papa rwose nakubeshye nta na kimwe numva pe. Muki nta nesese mugira nta no kuka. Kimwe numva. Hano Kazungu no kumubona ari nk'ikibumba ntabwo atera inda. Mbese ni kihe kindi kibazo ufite? Ntacyo. Nyine. Oya nta nyine. Mbwira niba ari ikibazo kindi mwigeze mugirana cyangwa se ashobora kuba yagukubita. Urumva ubimbwire neza kuko ndashaka kuva hanga ibibazo byose mbikemuye kandi ufashe n'umwanzuro muri uru rugo. Ejo bundi ngo twagiranye ikibazo. Ushatse kuvuga ko mwagiranye ikibazo akagukubita? Nibi biheri ndimo kureba. Okereka zamwereka. Oya mba wifata nabyumvise byihora. Wasimama dada. Angalia sura yake. Nataka kutumane kwa baba yako. Wewe ukaambia baba yako ni mwizi. Skoro. Mimi nataka pataro yangu pesa zangu. Ngo? Mimi nipatia pataro yangu Aishoni katikati hapa ya mapumbu. Ilikuwa imekatika. Kisha nakula pataro yangu na pesa zangu. Ugire papa wawe. Mimi nikukutana naye. Tutapambana. Nitamupiga mimi. Tutapambana mimi naye. Angalia sura yake. Tena nyinyi wasijana ule bwana mwinyi wote mkumbuka Skoro. Ni wote waizi kabisa. Toka mbele yangu ndo kambia baba yako wewe. Jinga tu. Yago sari ni bigira. Wowe mwana uvuye. Bakamuye na Mario. Arambwiye ngo katikati ya mapumbu ngo pantaro yangu ngo ibindi simbyibuka n'ikibindi ambwira ngo tutagumbana. Ni ibiki? Nyine amapumbu na amafaranga. Oya na amafaranga y'umurimo. Amapumbu na amafaranga nyine y'umurimo. Ni nacyo gituma abesi batabyumva bakabona imvura igwa ku mirima yabo ari guhora ibyaho saho biherera muraceceka ihorere ndumva guhorera k'umukiza Yesu ndumva imirindi ye amanuka nshuti hangane ubuzima kwa Yesu nase akarimbo k'amasimbi n'amakombe siringana gusijya banganya umukunzi wihangana ubabazwe no kumutegereza wimabasha mu bandi umutima inamumaze guterana
cy'umutware ko twita umuntu muzagiye mu rukundo kirabona agahembya mama yagiye mu rukundo kandi ahise ababaye umukobwa wuje umuco wariyeruza arwanya ishyaka Raezani